Mu buzima bwa buri munsi tugira byinshi biduhuza n'abandi, nyamara muri ibyo byose dusaba kwigengesera tukubahiriza amategeko. Ni mu gihe kandi kuko hari abantu hatabura urunturuntu, ari nayo mpamvu hagomba kuba amategeko. Kugira ngo si ibyo abaratine baba bavuga iyo bagira bati ubi societas ibius, umunyarwanda yarebye uburemere bw'itegeko atangazwa n'ubukana bwaryo, ati rirusha ibuye kuremera. Abafaransa bati la loi est dure mais c'est la loi. Waba ukeneye inama ku mategeko, waba warahuye n'akarengane cyangwa ukaba ukirengana, baza itegeko online umenye uburenganzira butandukanye n'akarengane. Kaze inshuti bakunzi mudukurikiye kuri baza itegeko online, ni Polycarpe n'ubundi na Margaret muri iki kiganiro. Margaret, waramutse? Naramutse neza. Meze neza? Meze neza. Wambaye neza cyane. Murakoze. Nawe ndabona wambaye neza. Asante, agakarabati nagakubisemo urumva nawe ntabwo biba byoroshye. Reka rero tuganiriza abakunzi bacu, dukomeze dushyikirane nabo. Uziko dufite abakunzi hirya no hino muri iki gihugu mu ntara zitandukanye, intara enye n'umujyi wa Kigali, n'imirenge myinshi cyane n'utugari twinshi n'imidugudu myinshi cyane. Hari n'abadukurikira kandi bari hanze y'igihugu ndetse babitwereka ko badukurikira. Reka dushimire mwese abadukurikiye. Aka kanya rero mwakwibaza ngo uyu munsi nyuma yuko tuzanye insanganyamatsiko zitandukanye, baza itegeko online ibahishiye iki? Kuri baza itegeko online dusubiza ibibazo bitandukanye tuba twagejejweho n'abakunzi bacu. Ariko Margaret, uyu munsi umva ko twigenje. Dufite ikibazo umujene yaduhaye kandi arakitubaza ngo nk'abanyamategeko twakora iki? Kandi si ikibazo cy'amategeko. Tugomba kumusubiza kuko baza itegeko online, tugomba kwakira ibibazo bya buri muturage. Tungu yabaye tuganira online. Yego. Nta kibazo. Ubu rero uyu mujene yanyandikiye kuri email. Arambwira ngo muri iki gihe urubyiruko twugarijwe n'ubushomeri, ni iyihe nama waduha nk'umunyamategeko mu gihe dusabwa kubahiriza amategeko kandi dukeneye no gushaka imibereho? Uracyumva? Reka ngisubiremo. Muri iki gihe urubyiruko twugarijwe n'ubushomeri, ni iyihe nama waduha nk'umunyamategeko mu gihe dusabwa kubahiriza amategeko kandi dukeneye no gushaka imibereho? Margaret, burya kubaho si ukugira igihugu gusa ngo umuntu yitwa umunyarwanda, yitwa umugande, yitwe umukenya, se bavuga umukenya, umuturage umunyakenya. Uvuze ngo umukenya wagira ngo wenda ni nk'umukenya, umunyakenya cyangwa se umurundi n'abandi. Oya, ahubwo ni ukugira igihugu kigutunze, hanyuma nawe ukagikorera. Kandi kuri kwa gukorera igihugu, kwa gukora ya mirimo iguteza imbere, burya ni nako guteza imbere igihugu. Rero umujene akagira ati muri iki gihe akazi kabaye ingume, urubyiruko twugarijwe n'ubushomeri. Ese muri iki gihe twugarijwe n'ubushomeri, ni iyihe nama nk'umunyamategeko waduha mu gihe dusabwa kubahiriza amategeko kandi dusabwa no gushaka imibereho? Mu by'ukuri iyi minsi umenya ikibazo cy'ubushomeri gikomeye. Ngira ngo mu minsi yashize twarabyumvaga n'ubundi ko abantu bafite ikibazo cy'ubushomeri, cyane cyane urubyiruko urabizi ni na rwinshi cyane, barenze 50% y'abatuye igihugu. Abantu bavuga ati twarize, sinibuka n'umuhanzi wigeze kuririmba ngo ayo mashuri mudusaba twarayarangije. Yego. Buriya bwose aba ari ubuvugizi. So abajene rero bafite ikibazo cy'ibura ry'akazi, noneho byongeraho ko iki gihe cya Covid rwose byabaye agaterera nzamba cyane. Ariko bakavuga bati yes, ibyo turabyemera, amategeko ariho, tugomba kubahiriza amategeko, yaba amategeko asanzwe ndetse n'amabwiriza yashyizweho kugira ngo twirinde icyorezo. Akavuga ati ese twabigenza dute? Muratugira iyihe nama nk'abanyamategeko kugira ngo tumenye uko twitwara, nubwo tugomba kubahiriza amategeko ariko dukeneye n'imibereho? Iki ni ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye cyane.
ko yoroye urubyiruko ruri hanze aha ni rwinshi kandi benshi barangije, benshi bize mu mashuri, ngo dufite abize ubuvuzi ubumenyi turabufite ariko se turabukujyanayo. Dufite abize ubuvuzi bicaye, abize ubuhinzi, abize ubutegetsi, abize siyansi politike, abize uburezi, abize amategeko, abize ibintu byinshi cyane bitandukanye cyane ko muri iki gihugu mu by'ukuri ikintu cyitwa uburezi cyagiyemo imbaraga zikomeye cyane. Abantu benshi cyane barize n'uyu munsi barakiga. Abajene bakavuga bati turashize none turabigenza dute ko ubushomeri butuzonze kandi dusabwa kubahiriza amategeko, ariko nyamara tugomba none gushaka imibereho. Uvuze ako kantu nibuka umwana umwe yigeze kumbwira arangije kaminuza, bati buriya iyo nza kumenya ko nari busoze kaminuza nkicara, yari burangije amasura 6 ya segonderi, ya mafaranga natanze muri kaminuza hagiramo igishoro, tumba ntanga akazi. Ati uyu munsi bamaze kugera kure. Bamaze kugera none arimo aricuza icyatumye yiga kaminuza. None rero urumva ko ari ikibazo. Wasanga ari nabo batwandikiye ati ngaho nimutugire inama nk'abanyamategeko. Nge rero njyasaba ko wenda abantu dutekereza cyane kuri iki kibazo, nubwo abantu ntekereza ko tugitekereza, ariko ubundi twese twumva kimwe uburemere bw'iki kibazo. Kuba hari abantu benshi badafite akazi, kuba hari abantu benshi batagira ibyo bakora, by'umwihariko abakiri bato bagifite imbaraga zo gukora. Hari igihe dushinja abantu ko badashaka guhanga imirimo, ariko uyu munyamategeko nako uyu mugenzi wacu umujene watubajije akavuga ati guhanga imirimo nabyo yego twabikora, ariko nimutugire inama uko twatwitwara twubahiriza amategeko kandi dushaka n'imibereho. Urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu, ariko nanone abajene bugarijwe n'ubukene, birirwa bayura, batagira ibyo barya, batagira ibyo bambara, urumva biragoye ko baba imbaraga z'igihugu, biragoye ko bagira icyizere cy'ejo hazaza. Uko umuntu akibaza, hari imyitwarire mibi dukunda gushinja urubyiruko, yaba se hari aho ifitanye isano n'iki kibazo cy'ubushomeri? Ariko se imyitwarire mibi yo igira abafite ubushomeri gusa, nta bafite imibereho, bafite n'akazi keza nabo bagira iyo myitwarire mibi? Margaret, iki ni ikibazo tugomba gutekereza, kandi kuko uyu mujene ntekereza ko mu kutugezaho iki kibazo yifuza ko dutanga inama, akeneye igisubizo cyane. Reka tunarebe mu kazi gake kabonetse gatangwa, leta igikora ibishoboka byose igatanga akazi, agashyiraho amahirwe atandukanye, abantu bakabasha gushakisha akazi. Ariko se mu bisabwa mu gutanga akazi, ni ibifasha abantu kugashaka, ni ibifasha abantu kukabona, cyangwa se haracyarimo amananiza? Ese mu gutanga akazi hakurikizwa amategeko kandi ka kazi kagatangwa mu buryo bureshyeshya abantu? Ni ibintu nagiye nibaza mu gutekereza uko twasubiza uyu muvandimwe wacu. Iyo hashyizweho akazi, kondisiyo zisabwa cyangwa se ibisabwa byo byaba byorohereza abantu mu kubona akazi, cyangwa se hari ubwo haba hakirimo amananiza? Abajene cya kintu cya experience baracyakivuga baracyakivuga rwose, kuvuga ngo ubunararibonye. Ubundi ubunararibonye ni iki? Hari n'uwo twaganiriye aravuga ngo ese ubunararibonye ni ikimenyetso cy'uko umuntu ashoboye akazi? Akavuga ati no, ubunararibonye ntabwo ari ikimenyetso cy'uko umuntu ashoboye akazi, ahubwo ni ikimenyetso cy'uko umuntu amenyereye akazi, kandi ushobora kukamenyera ugakora nabi, tarokozi kugakora. Yego, ushobora kunyima akazi kuko ntakamenyereye, ariko sinakamenyera nyine ntagatangiye. Abafaransa buryo baravuga c'est un forgeron qu'on devient forgeron. No kuvuga rero utari gukora biragoye kumenyera akazi. Hanyuma ukibaza ngo
abantu se kuko mu bashomeri mu badafite akazi hari n'abahoze bafite akazi. Simbizi wenda ntabwo nashoboye kuganira n'uyu muvandimwe ngo menye niba yarahoranye akazi cyangwa se atari yakabona n'umunsi umwe. Niyo mpamvu iki kintu nagitekereje. Ese muri ba bantu bageze mu kazi, uburenganzira aho nta gihe umuntu ashaka kugera mu kazi, uburenganzira bw'umukozi ntibwubahirizwe bigatuma ananirwa akazi. Nta gihe se bwo yagera mu kazi akananizwa n'abo agasanzemo bikitwa ko yananiwe akazi kandi uyu munsi akaba yaragatakaje. Ntawe se ugera mu kazi ugasanga ibyo asabwa gukora bitandukanye n'ibyo bundi akazi kamutegeka gukora, nyamara wa wundi umwevariwa cyangwa umugenzura yaza akamutunga urutoki ko adakora ibyo agomba gukora kandi hari ibyo yasabwe n'undi munyabubasha cyangwa se umufite ububasha bakorana. Ntabagera mu kazi se bwo bakananizwa n'abakoresha ba bosi babashaka kubashwara uko bishakiye cyangwa se kubakoresha ibindi bitari ngombwa. Hari n'abashaka kubagira abagore, hari n'abashaka kubakoresha imibonano mpuzabitsina buri munsi nk'aho ari cyo baziye babahamagariye mu kazi. Umuntu yagera mu kazi kakamunanira. Turebe icyaba impamvu zitandukanye muri ibyo bintu byose byari byose. Kuri ba bantu batakaza akazi bari bagafite nabo baraza bakiyongera kuri wa mubare w'abashomeri dufite. Hanyuma rero abo bantu baba barahoranye akazi ariko bakarabananiye kubera impamvu zitandukanye. Wenda hari n'abaje kuba bashomeri kubera wenda ko batari bagashoboye. Ariko nanone aho ngaho ukaba wakwibaza, ese Margaret, umuntu ashobora kujya mu kazi ukamukoresha ikizamini ashoboye akazi akagitsinda, hanyuma yagera mu kazi ukamwirukana kubera ko akazi kamunaniye? Ni iki kiba cyabaye? Kereka ubwo habayeho gutanga ikizamini kitajyanye n'akazi agiye gukora. Ko sinakwumvisha uburyo umuntu yatsinze ikizamini yagera mu kazi akananirwa. Aha, rero uwo mubare wose w'abo bantu bahoze mu kazi uraza ukiyongera kuri babandi bategeze babona akazi. Uyu munsi rero uyu mujene akaba asa naho avuga muri rusange akavuga ati noneho nimutubwire, muri iki gihe twugarijwe n'ubushomeri butandukanye, muri iki gihe cy'ibura ry'akazi rikomeye ryari risanzweho, cyari gisanzwe ari ikibazo ariko covid ishirongera noneho ibintu bisubiza iwandabaga, ibintu bagaterera nzamba. None nk'abanyamategeko mwatugira inama yihe kugira ngo twareka ku mategeko ariko nanone tubone imibereho? Abafite rero inshingano zo gushakira abantu akazi ako kabaha gutanga imirimo. Ariko nanone ku rundi ruhande nyavuga ngo nanone nitujya tuvuga ibintu byo gutanga akazi no kugira twere kujya tunareba wenda gutunga urutoki leta gusa, urumva, cyangwa inzego za leta. Bahita tujye tuneba hari n'abantu baratanga akazi bandi. None se urambwira burya abantu bafite company zitandukanye zikomeye, abantu bafite amahoteli, abo bantu benshi bashobora gutanga akazi. Insengero n'imisigiti na za kiliziya hirya no hino bishobora gutanga akazi. Ahubwo hari ikintu bijya nibaza, uzi ko hari ahantu hari amahirwe y'akazi rimwe na rimwe abantu batajya bareba neza ngo kandi hakabaye hafasha. Reka ngurugero, niba ufite church cyangwa urusengero cyangwa kiliziya simbizi cyangwa umusigiti, sibyo? Ukaba ufite abayoboke 5,000. Muri abo bayoboke 5,000 ufitemo abagoronome, ufitemo abaveterineri, ufitemo abize ubucuruzi, ufitemo abize amakoperative, wabuze n'ibibina 2 ushinga muri ya church cyangwa ya torero cyangwa ya kiliziya, wabuze koperative zinga ushinga aho ngaho. So icyo gihe ntabwo kazi kaboneka buriya, cyane ko ufitemo aba specialist cyangwa se abantu bafite ubumenyi, bafite ubunararibonye muri bya bikorwa. Nashaka kuvuga iki rero, ntabwo wenda ari bya kubwiriza abantu ibyo bakora, ariko hari uburyo nanone butandukanye abandi bantu batari leta, ndavuga abantu bikorera ku giti cyabo, ndavuga ya madini, ndavuga za companies zikomeye, ndavuga ya miryango itandukanye ikorera mu gihugu, bashobora gushinga akazi cyangwa se gutanga akazi kandi kenshi
kandi abanyarwanda urubyiruko abajene bakabyungukiramo. Ariko ziko icyo kintu nkumva nkitekerejeho cyane, buriya nk'urusengero igihe umuntu aba afite urusengero rurimo abakristo benshi ariko atagira icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo iki kibina nagikora gutya, niba mfite veterinary mu rusengero twakora ikibina nk'abakristo, tukaba twashaka nk'aho twakororera inkoko, za nkoko zirimo abantu bajya kuzikoramo amasuku, watangiye gutanga akazi, veterinary agiye kureba wa mushinga ni wa mukristo uhayeho cyangwa se n'undi wo ku ruhande. Icyo kintu nakivuze numva kiragutse muri iki. Hari n'igihe usanga nabo bantu bafite kandi ni benshi, usanga abantu batabagisha n'inama kuvuga ngo niki dushobora gukora. Wari uzi ko buriya mu rusengero ushobora gushinga banki ikomeye cyane. Wari uzi ko ushobora gushinga company ikomeye y'ubucuruzi ikomeye cyane. N'ubwo usanga nabo abakristo cyangwa se b'abayisilamu bari aho n'abakiriya bakomeye cyane. Ushobora ko abantu bashobora gushinga agence ikomeye cyane yakora ibintu bikomeye. Rero niyo mpamvu nari mvuze ngo muri kwa kureba twanareba niba dukomeza kuvuga ngo leta gusa, ariko twareba nta bandi bantu bafite ibyo bakora bashobora gutanga akazi. Ariko reka tunareba buriya muri ubu buzima bwa buri munsi dukeneye n'abajyanama badufasha mu bintu bitandukanye. Ahubwo icyo kintu niba uri umucuruzi ukaba uzi ko udasobanukiwe iby'imisoro, ukaba uzi ko kubera iki ufata 500,000 cyangwa miliyoni ukabiha umuntu uje kugukorera control cyangwa audit rimwe mu mwaka simbizi cyangwa kangahe, kubera icyo udashobora gufata umwana umujene uraho wize ibyo ngibyo ntajya aza kugukorera audit rimwe muri uwo mwaka, ahubwo we akaba umujyanama wawe buri munsi, uko advisinga buri munsi, aho kumuha 500,000 wenda ukamuhana 50 buri kwezi, ariko ibintu byose bikagenda neza atari kujya kubipfundikanya nyuma y'igihe runaka ngo usange yarakozwe n'amakosa menshi. Kuki utagira umujyanama w'umwavoka ko hari abo bajene bize amategeko? Kuki utagira umujyanama w'umuganga akagufasha kwirinda indwara zitandukanye? Kuki utagira umujyanama w'umuveterineri cyangwa umwagoronome akagira ibyo gukurikiranira? Ibyo nabyo dukwiye kuba bitekereza, kandi ibitekerezo yose tekereza ko ishobora kugira ikitanga. Ariko nanone mu gutekereza iki kibazo, nubwo tutari twibaza ngo ese wenda icyaba igisubizo nyacyo twasubiza uyu mujene n'iki, ariko tukwiye gutekereza nanone guhangayika k'umubyeyi. Wa mubyeyi ufite abasore n'abakobwa mu rugo yigishije cyangwa se batabashije kwiga, bari mu rugo barya, bari mu rugo banywa, bakeneye gusa neza, dore n'iterambere aho rigeze n'ikoranabuhanga aho rigeze, barareba hirya no hino, bicaye mu rugo. Uratekereza kuri umubyeyi adahangayitse? Noneho bari no mu iyi si cyangwa se muri iyi minsi yuzuye ibishuko naryo koranabuhanga twavuga rikataje. Niyo mpamvu uyu mujene iki kibazo yabajije nge cyankoze ku mutima. Ndabona ariko koko twese nidufatanye dutekereze koko twere gutunga urutoki abajene gusa tuve ngo ntabyo bakora. Barabikorera he? Barabikora bate? Barafite iki? Twabahaye iki ko ari twe ababyeyi? Cyangwa se ko ari twe ababyeyi, ndavuga muri rusange, abe leta, aba bantu bakuru, abafite ubushobozi, aba bajene twabahaye iki? Niba rero dukeneye kuba imbaraga z'igihugu, dukeneye no kubagira investment, dukeneye kubashoramo imbaraga nyinshi kugira ngo babashe kugira icyo nabo bashaka, kuko imbaraga zabo kwa gutera imbere, kwa gukora, kwa kugira amafaranga, kwa kugira ubushobozi, biraza kugira gutuma igihugu kigira imbaraga, gitumeje hazaza hacu haba ari strong. Nagize umwanya wo gutekereza no kwitegereza. Iyo unyuze nko kuri kasho ahantu abantu bafungiye, ukareba kuri gereza abantu bajyayo muri ibi bihe, abenshi n'abantu bagifite imbaraga, n'abajene, n'abantu bashoboye gukora. Erega yo nitujya no kureba jana no mu bafite imbaraga zo kwishora mu biyobyabwenge. Nta muntu w'umusaza w'imyaka 70 ujya mu biyobyabwenge. Ahanini n'urubyiruko. Yego. Ariko wenda tuzagira n'umwanya dushobore kuganira nabo bantu, tujye tunareba turebe n'impamvu ushobora gusanga no bibatera hari n'abantu bashobora kwiheba, ubuzima bushobora kubihira, abantu bashobora kugira ibibazo bitandukanye, bakishora muri byo biyobyabwenge, cyangwa se bakajya mu rugomo, cyangwa se bagakora ibintu bitandukanye kubera ko bamaze gutakaza icyizere cyo kubaho. Uyu mujene rero nge numva twamushimira, yatanze ikibazo rwose gifatika.
wenda turebye nko mu mategeko, wenda turebye nko mu itegeko nshinga, iby'itegeko nshinga rivuga, wenda rivuga ibintu bimwe bikomeye, wenda si igisubizo nyacyo kuri iki kibazo, ariko bisa nkaho bidufasha gutekereza kurushaho ku buremere bw'iki kibazo. Itegeko nshinga dufite ni rya tegeko twitoreye, rya tegeko nshinga twitoreye binyuze muri ya referendum yo kuri 18 z'ukwa 12 2015. Igihe wararitoye nawe? Nararitoye. Wararitoye cyane. Yes. Iri tegeko nshinga rero ni ryo tegeko risumba andi mategeko yose mu Rwanda, kandi itegeko ryose ryaza rinyuranye naryo nta gaciro ryagira muri iki gihugu. Urumva rero girakaza. Irangashingiro rero ry'itegeko nshinga rikagira riti twiyemeje kubumbatira indangagaciro zacu zishingiye ku muryango, ku bupfura, ku gukunda igihugu no guharanira ko inzego zose z'ubutegetsi bwa leta zikora mu nyungu z'abanyarwanda. Ngewe navuga ngo twere no kugarukira naho ngaho gusa. Buriya muri za ndangagaciro zacu, muri kwa gukunda igihugu, muri kwa gukunda abanyarwanda n'abandi bantu bikorera n'imiryango itari ya leta, societe civile, buri muntu wese ahangayikishwe n'iki kibazo, kugira ngo twubake bano bajene bacu, n'abana bacu, ni barumuna bacu, ni bakuru bacu, ariko hajyeho ingamba zikomeye koko zituma ikibazo cy'ibura ry'akazi mu by'ukuri kigabanuka. Hanyuma kubirebana no kuba amategeko atureba twese kandi adusaba kuyubahiriza twese, nta vangura iryo ari ryo ryose cyangwa nta marangamutima. Ubwo ndagaruka kuri cya kindi umujene yaravuze ati mu gihe dusabwa kubahiriza amategeko nyamara dukeneye no gushaka imibereho. Ndagira ngo mubwire ntabwo amategeko agira amarangamutima. Ntabwo bwo wenda wavuga uti tubayeho nabi cyangwa se urabona narindi gushakisha akazi bya bimeze gutya niyo mpamvu nisha amategeko cyangwa amabwiriza. Oya, iyi ngingo y'itegeko nshinga ni ya 49 iravuga ngo umunyarwanda wese afite inshingano yo kubaha itegeko nshinga n'andi mategeko y'igihugu. Buri munyarwanda afite uburenganzira bwo kudakurikiza amabwiriza hawe n'umutegeka mu gihe ayo mabwiriza abangamiye ku buryo bukomeye kandi bugaragara uburenganzira n'ubwisanzure bwa muntu. Harimo ibintu bibiri aha ngaha. Buri munyarwanda wese, tutitaye ngo ni mukuru, tutitaye ngo ninde, tutitaye ngo afite akazi, tutitaye ngo ntako afite, tutitaye ngo afite amafaranga, tutitaye ngo ntabwo ntayafite, wese afite inshingano yo kubaha itegeko nshinga ndetse n'andi mategeko yose y'igihugu. Tutitaye ku cyakora amategeko twese aratureba, itegeko nshinga ndetse n'andi mategeko tugomba kubyubahiriza. Iyo mpamvu tutazifashisha ubushomeri tukabangamira amategeko. Yego. Ntabwo ubushomeri buzatuma ushinzwe kubahiriza amategeko azana amarangamutima ngo ariko umuntu ngo yarashoye. Ngo niyo mpamvu yagiye kwiba. Ngo yewe ngo yacuruje akamogi, ngo urabona ngo akazi karabuze, ngo ariko ubwo yabonye akamogi agacuruza ngo reka tumubabarire. Oya. Niyo mpamvu nanone nagarutse mbwira wa mujene mushimira cyane kuba yavuze ngo nk'umunyamategeko watugiriye iyihe nama. Ubushomeri buraganje ni bwinshi cyane, ariko watugiriye inama mu gihe dusabwa kubahiriza amategeko kandi nanone dukeneye imibereho. Hanyuma twese rero turasabwa kubaha amategeko, twese uko tungana, waba uri umushomeri waba utari we, turasabwa kubahiriza amategeko, waba uri urubyiruko waba uri umukuru, turasabwa kubahiriza itegeko nshinga ndetse n'andi mategeko yose agenga igihugu. Kandi amategeko ni menshi, ari nayo mpamvu dusaba abantu bazi itegeko online. Hariho ibisubizo byinshi abantu bakeneye. Hari amategeko menshi tuzajya tuganira, menshi cyane. Ayo mategeko y'ubuzima tugenda duhura nayo, abantu tuzajya tuyabaganiriza, tuyabasangiza muri bikeya by'ingenzi bikenewe ko amategeko aba ari maremare kandi wenda itegeko ni warivuga ryose. Hanyuma rero ingingo ya 49 y'itegeko nshinga ikavuga muri ikindi gice gikomeye cyane, ikavuga ngo ariko kandi nubwo dusabwa kubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, umuntu afite uburenganzira bwo kudakurikiza amabwiriza ahawe n'umutegeka mu gihe ayo mabwiriza abangamiye mu buryo bukomeye kandi bugaragara uburenganzira n'ubwisanzure bya muntu. Aha ngaha rero muri za nshingano mufite abadukurikiye, za nshingano mufite, za nshingano mukora za buri munsi, birashoboka ko ushobora guhabwa amabwiriza yo kurenganya abandi. Birashoboka ko ushobora guhabwa amabwiriza abangamiye bikomeye ubwisanzure n'uburenganzira bwa muntu. Icyo gihe ayo mabwiriza yange kabone nawe waba yahawe n'ubutegeka. Aha twatanga nk'urugero,
birashoboka ko we Margaret ushobora kuba wagiriwe icyizere n'umuyobozi ugukuriye, reka tuvuge ku by'umurimo, akagutuma kujya gukoresha nk'ikizamini wenda iburasirazuba cyangwa se iburengerazuba cyangwa se mu majyepfo cyangwa mu majyaruguru, ariko akakubwira ngo nugerayo aya mazina 5 bagomba kuza batsinze icyo kizamini, kuko umwe ni mubyara wanjye, akandi hari umuntu umwe ngo wigeze kwicara n'umuntu umwe simuvuze nzamuvumba, ngo aricara ayobora ahantu hamwe, abwira abakozi ati mva rero urabona habonetse utwanya 2, none utwanya 2 rero rwose mumbabarire mfite utwana, kamwe ni karumuna ka madamu, akandi ni kabyara kanjye, mundekere utwanya 2 rwose ndabinginze. Ibaze nawe, ibaze kabisa. Rero itegeko shinga ingingo ya 49 itanga uburenganzira ko umuntu wese afite uburenganzira bwo kutubaha amabwiriza hawe n'umukuriye cyangwa se n'umutegeka mu gihe ayo mabwiriza abangamiye bikomeye kandi ku buryo bugaragara uburenganzira n'ubwisanzure bwa muntu. Urumva rero amategeko wenda ntaraza mu buryo buri bweruye cyane ngo avuge ku cyakorwa, ariko icyo dukuyemo gikomeye, Yesu uburenganzira abantu barabufite. Yesu abantu bagomba gukora ibishoboka byose bagashakisha akazi, yego abantu bagomba gukura mu mifuka bagakora, yewe abantu bagomba guhanga imirimo, ariko bagomba kwitwararika iby'amategeko yateganyije. Ni nayo mpamvu Margaret twabwiye abantu tuti abantu bagomba kumenya amategeko. None uzajya gushinga kampani utazi amategeko agenga ubucuruzi, nta makuru ufite, utazi amategeko agenga imisoro, udafite amakuru ku mategeko agenga amasosiyete y'ubucuruzi. Ni ngombwa ko abantu bagira ubumenyi, ni ngombwa ko abantu bajya basobanuza, bakurikira baziteye online bakagira ibyo. Ariko noneho reka turebe tuse n'abagira ku mwanzuro w'iki kibazo. Nukuri ubona ubushomeri atari ikibazo gikomeye, ikibazo gikomeye cyane. Ubushomeri ni ikibazo gikomeye kandi gifite ingaruka ku gihugu, ku bantu bose, cyane cyane ku rubyiruko. Kuko urubyiruko ko twabivuze, urubyiruko barenze 50% by'abatuye igihugu. Niba rero ari abashomeri ni ikibazo gikomeye. Yego. Hanyuma rero reka turebe umugamba zikwiye gufatwa. Uriya hariho gahunda zitandukanye zo gushyigikira abajene. Izo gahunda ni zikomeze, ariko zongerwemo izindi imbaraga zikomeye, abajene bashyigikirwe bifatika. Hanyuma hari ikintu cy'uburambe twavuze, gutuma ndagenda ngana mu byo twavuze, ndebamo icyabo wenda umwanzuro ari nkatwe dufata ibyemezo. Reka nkubwire ari nkanjye ufata ibyemezo, reka nkubwire ibintu nakora. Icya mbere nuko ikintu cyitwa uburambe nagikura muri conditions zisabwa mu kazi, kubera ko rwose ngewe nemera ko umuntu amenyera akazi akagezemo. Umuntu ataratangira akazi ntiyakamenyera, kandi uburambe ntabwo rwose bisobanura ko umuntu adashoboye akazi. Abantu bacu barize niba biga tukabaha diplome, twemeza ko batsinze, sibyo? Yego. Kandi niba uburambe koko bwaguma mu bisabwa, noneho nibabushyire mu masomo yigwa muri kaminuza. Umuntu yiga n'uburambe, sibyo? Bamumuhere amanota kuri transcript bigaragare ko n'uburambe nabwo yabwize, hanyuma ajye mu kazi batamumubaje ko yamaze kubwiga. Ariko uburambe, ikintu cyitwa uburambe nagikura mu kazi na mu nshingano zisabwa kugira ngo umuntu ahabwe akazi. Ako buriya hari ikintu nibaza kiyo umuntu yenda tuvuge urugero wiga amategeko, hari igihe kigeramo ukajya muri stage. Ya stage ntabwo ikwigisha ibyo ugiye gukora. Reka tunavuge ko wenda hari n'abadakora stage, sibyo? Irabikwigisha yego nibyo. Reka tunavuge ko hari n'abadakora stage, ariko ngewe ndakubwiye ngo ngewe mbaye mfata ibyemezo ku rwego rwa nyuma, navana mu bisabwa ikintu cyitwa uburambe, nakivanamo abantu bakajya mu kazi kandi bakamenyera akazi bakarimo, cyane ko buryo nta muntu muzima ushobora kumara amezi 3 amezi 5 atari yamenyera akazi. Rega n'uburambe, umuntu agira uburambe kubera ko yabonye icyarambye. Yego, reka nkubwire ibindi nakora. Reka nkubwire ibindi nakora nakora udushya ngiye. Reka nkubwire ikindi nshobora gukora.
ikindi nshobora gukora nuko nafasha abajene guhanga business sibyo bakoresha amahugurwa atandukanye yerekana aho mahirwe ari ibyo ngibyo biranakorwa ariko njye agashya nakora urumva nasonera abajene nabasonera imisoro mu gihe cy'imyaka 2 umujene atangiye akazi nkavuga ngo mbere igihe imyaka 2 itararangira nta kintu nzakubaza kora business yawe imyaka 2 itararangira ntacyo nzakubaza nasonera abajene imisoro ikindi ngewe nahita nshingira ku mategeko abantu abarengera kimwe kuba ibintu bitandukanye kuba ibintu byinshi nashingiye ku itegeko nshinga n'andi mategeko hanyuma nka kwa kundi twasanze dukwiye kwimakaza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu Rwanda kandi reka nkubwire byataze umusaruro kuko aho twemereje ko nibura 30% muri buri kazi kose hagomba kubamo abadamu byataze umusaruro kandi abadamu uyu munsi bari improving barakora akazi neza cyane rwose ibintu byinshi tumaze kujya ku bintu byinshi kubera uburere bw'abadamu ndetse uragira ngo iyo tutabaho uruhare twari bumenye ko hari umusaruro batanga nge rero umva agashya nakora nanone shingiye ku rubyiruko rurenze 50% nashyiraho nanone ihame ry'uko muri buri kazi hagomba kuba hari nibura 50 by'abajene mu kazi ibyo bigatuma ikibazo cy'ubushomeri kigabanuka ibyo kandi bigatuma n'ababajene noneho bafite imbaraga bakora akazi bagifite imbaraga reka nkubwire ngenda byibuka kijyaho tugari abantu benshi bahawe zira nshingano n'abantu bakira abajene cyane uyu munsi se nibayoboye tugari neza uyu munsi akazi niko ari gukorwa rero ngewe abajene ndashyigikiraho cyangwa ndasaba ko abadukurikiye niba hari abafata ibyemezo cyangwa se niba hari abageze irijwi aho rigomba kugera please ikintu cyitwa experience ikintu cyitwa uburambe nikivanwe mu bisabwa kugira ngo umuntu abone akazi icya kabiri kandi iki kintu cy'uburambe gifite ingorane zikomeye wari uzi ko iyo bavuze ngo akazi gashyizwe hariya experience imyaka 5 abenshi mubaza gusaba akazi usanga bafite nakandi kazi bafite akazi basaka kujya ku wundi mwanya hanyuma nyine bakaza nyine berekana ko bafite ya experience ni ikibazo gikomeye cyane cyane uzaba wari mise wa wundi ufite ubushobozi n'ubumenyi bwo gukora wa murimo kubera ko ntaho yabonye ajya gutangariza ubumenyi bwe erega Margaret ko ufite experience ntabwo bisobanura ko wandusha akazi ntabwo ushobora ko mundusha n'ubumenyi n'ubushobozi bwo gukora aka kazi rero niyo mpamvu nakubwiye ngo rwose ikintu cya experience icyo cyo nahita nyishyira ku ruhande ngajya ashyira umwanya hariya abantu bakawupiganira hanyuma ahubwo wenda babandi tusanze mu kazi bakamenyereza abandi hanyuma ikindi nasonera imisoro abantu bari mu cyiciro cy'urubyiruko mu rwego rwo kubashishikariza gukora no guhanga imirimo no kubona ubushobozi nabasonera imisoro mu gihe cy'imyaka 2 nibura ubundi bagatangira gusora nyuma y'imyaka 2 ikindi nuko nashyira mu mahame no mu mategeko nashyiramo ko mu kazi kose mu nzego zose z'imirimo abajene hagomba kuba harimo 50% by'abakiri bato bagifite imbaraga zo gukora kuko ubundi kugira ngo umuntu amara imyaka 30 atarafata ku 50 yarize undi amara imyaka 30 afata miliyoni 2 cyangwa miliyoni 1 cyangwa 800 ahubwo yabona akandi kazi gashobora guhemba miliyoni 3 akaba ari bujye kubera ko experience akajya gukora pressure twera ko afite uburambe rero ikindi nanone nuko hakwiye gukorwa ubuvugizi ibyo byo ndabisaba leta umubyeyi wacu w'abanyarwanda muri za nshingano zo guteza imbere igakora ubuvugizi ku nzego z'abikorera ndetse n'imiryango mpuzamahanga ndetse n'imiryango itari iya leta bikorera mu Rwanda muri bya bikorwa baza gukora muri societe bagashyira imbere bya bikorwa biteza imbere urubyiruko icyo gihe numva rwose twaba dufashije urubyiruko hanyuma ariko nkisabira urubyiruko bajene rwose muhumure igihugu kiradutekereza kandi nanone ibitekerezo bitangwa birumvikana ariko nanone nimwitondera amategeko kuko igihe cyose utubahirije amategeko igihe cyose wanyuragije n'amategeko ibyo wakora byose ntabwo byakorohera amategeko araremera amategeko agira uburemere kandi abaratini baravuze ngo nemo sensetur ignorare legem
nta wakwitwaza ko atazi amategeko. Ignorance of law is not an excuse. Nul n'est censé ignorer la loi. Indimi nazo turazivuga. Nako ndumva ahubwo ushobora kuba warize indimi n'amategeko byose. Murakoze cyane, reka tubashimire cyane. Twari twaganiye ku iki kibazo cy'umujene kandi kiri sensitive. Ariko umwana areba kure. Ariko nanone abo bajene bitwararika mu mategeko araremereye. Margaret araremereye. Ntawe uzavuga ngo ntago nzi amategeko. Yego. Ko imbere y'ubucamanza ntawe uzivuga ngo ntago narimbiye. Yego. Murakoze cyane. Murakoze nawe.